Mwaramutse kandi muraho abakunzi ba Amisha Driving School. Iri ni ishuri ryo kwigiramo uburyo wakorera uruhushya rw'agateganyo ugatsinda mu gihe gito. Uyu munsi rero twabateguriye ibibazo byinshi bikunda kubazwa mu kizamini cy'uruhushya rw'agateganyo, aricyo cyitwa provisoire. Niba rero uri hafi, fata agapapuro n'ikaramu, hanyuma uze dukosorane iki kizamini twabateguriye. Ikibazo cya mbere kiravuga ngo: amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibivuzwe haruguru. Urasubiza inyuma wumve: amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibi binyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibyavuzwe haruguru. Ese igisubizo ni ikihe? Urafata agapapuro wandike inyuguti A, B, C cyangwa D. A: ibinyabiziga bikora mu mihanda. B: ibinyabiziga bifite ubugari burenze metero 2 na santimetero 10. C: ibinyabiziga ndakumirwa. D: A na C ni ibisubizo by'ukuri. Urahitamo rero igisubizo kimwe cy'ukuri. Igisubizo ni D. A na C ni ibisubizo by'ukuri. A na C ni ibisubizo by'ukuri. Hanyuma ikibazo cya kabiri kiragira kiti: ni bande bashobora kubona uruhushya rutangirwa mu Rwanda batagombye gukora ibizamini by'amasomo yo gutwara ibinyabiziga? A: ni aberekanye uruhushya rw'agateganyo. B: cyangwa ni aberekanye uruhushya mpuzamahanga cyangwa mvamahanga babisabye mbere y'umwaka. Ese ni C? A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D, nta gisubizo kirimo? Icyo ukora aha ngaha ni ukureba igisubizo cya nyacyo. Iyo ibisubizo ari bibiri bisa, ntabwo uhitamo kimwe, ahubwo uhitamo inyuguti ibihagarariye byose. Igisubizo hano kigomba kuba ari B, ni aberekanye uruhushya mpuzamahanga cyangwa mvamahanga babisabye mbere y'umwaka. Ikibazo cya gatatu kiragira kiti: ikinyabiziga cyose kigenda cyangwa ibinyabiziga byose bigenda bigomba kugira A. Ese bigomba kugira iki? A: umuherekeza. B: umuyobozi. C: A na B ni ibisubizo by'ukuri. D: nta gisubizo kirimo. Ese wowe urabona ari ikihe gisubizo cya nyacyo? Andika inyuguti A, B, C cyangwa D. Ahangaha ikinyabiziga cyose kigenda cyangwa ibinyabiziga byose bigenda bigomba kugira umuyobozi. Igisubizo ni B. Ikibazo cyacu cya kane: ikinyabiziga ntigishobora kugira amatara arenga abiri y'ubwoko bumwe, kereka ku byerekeye amatara akurikira. Muri videwo zibanza nabasobanuriye amatara n'icyo agenda avuga. A: itara ndangaburumbarare. B: itara ndangamubyimba. C: itara ryerekana icyerekezo. Cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri. Wowe urabona ari ikihe? Itara ndangaburumbarare A, cyangwa ni itara ndangamubyimba B? Ese ni itara ryerekana icyerekezo, cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Urabona ari ikihe? Andika hano. Igisubizo ni D, ibisubizo byose ni ukuri. Ni itara ndangamubyimba, ni itara ndangaburumbarare, ni itara ryerekana icyerekezo. Ibisubizo byose ni byo, niyo mpamvu uhitamo inyuguti imwe ibihagarara, ariyo D. Gatanu: ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Ese ni hehe ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini? Twabonye guhagarara umwanya munini n'umwanya muto mu mavideo yabanje. Niba ibi bintu utabizi, ndakugira inama usubire inyuma urebe guhagarara umwanya munini bivuze iki, guhagarara umwanya mutoya bivuze iki. A: ahantu hari ibimenyetso bibuza byabugenewe. Cyangwa ni B: ahatarengeje metero 1 inyuma cyangwa imbere y'ikinyabiziga. Ese ni C: aho abanyamaguru banyura mu muhanda ngo bakikire inkomyi? Cyangwa se ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Wowe urabona ari ikihe? Ese ni A, ni aho ahari ibimenyetso bibuza byabugenewe, cyangwa ni B, ni ahatarengeje metero 1 inyuma cyangwa imbere y'ikinyabiziga? Ese ni C, ni aho abanyamaguru banyura mu muhanda ngo bakikire inkomyi, cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Andika ku gapapuro. Hano inyuguti bagomba kwandika ni D, kuko ibisubizo byose ni ukuri. Gatandatu: umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki igihe ageze aho banyura bazengurutse? Aho banyura bazengurutse, aho twakwita rond-point cyangwa roundabout. Ese iyo umuyobozi ahageze yakora iki igihe ageze aho banyura bazenguruka? A: yatanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka. Cyangwa B: yakomeza kuko abandi bayobozi bagomba kumuha inzira. Ese ni C: yatanga inzira ku binyabiziga biremereye gusa. Cyangwa ni D: yatanga inzira gusa niba ari mu nzira ya gatatu cyangwa iya kane. Hano urabona igisubizo cyaba ari ikihe? Andika ku gapapuro kawe inyuguti ubona ariyo, hanyuma dukomeze. Hano igisubizo ni A. Utanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka. Ni A, ni ugutanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka. 7, iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko, umuvuduko ntarengwa ku modoka zidafite ibizibuza kwiceka kubera ko ariko zakozwe ni. Iki kibazo gikunda kubazwa, ukurikire neza. Iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko, umuvuduko ntarengwa ku modoka zidafite ibizibuza kwiceka kubera ko ariko zakozwe ni A, kilometero 50 mu isaha, cyangwa ni B, kilometero 20 mu isaha, ese ni C, kilometero 60 mu isaha, cyangwa igisubizo ni D, kilometero 25 mu isaha? Wowe hano urabona ari ikihe? Andika inyuguti ku gapapuro. Hano igisubizo cyagomba kuba ari D, ni kilometero 25 mu isaha. Ndagukangura kuba wakora subscribe niba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha. Uzahigira ibintu byinshi, kandi tuzagenda tubashyiraho amavideo agenda akosora ibibazo byinshi bikunze kubazwa mu bizamini byo gukorera uruhushya rw'agateganyo, arirwo twita provisoire. Niba ari ubwa mbere wakora subscribe, niba usanzwe wiga cyangwa wigira hano, urakora like cyangwa se ucommentinga, ujye muri comment utwandikire, tubwire ibyo twarushaho kubakorera kugira ngo tubanogereze. 8, ahatari mu nsisiro, umuvuduko wa za velomoteri ntarengwa mu isaha ni. Ahatari mu nsisiro, twize ijambo rusisiro. A, ese ni kilometero 20 mu isaha, cyangwa ni B, kilometero 50 mu isaha, ese ni C, kilometero 40 mu isaha, cyangwa ni D, nta gisubizo kirimo? Hano urabona ari ikihe? Umuvuduko wa za velomoteri, igisubizo ni kilometero 50 mu isaha. Ikibazo cya 9, ibimenyetso bigenga uburyo bwo kugenda mu muhanda birimo ibyiciro bitatu. Nibyo rwose, ibimenyetso bigenga uburyo bwo kugenda mu muhanda birimo ibyiciro bitatu. Ahubwo ibyo byiciro ni ibihe? A, ni ibyapa by'imirambararo, cyangwa ni B, ni ibyapa bishingwa, ese ni C, ni ibyapa by'urumuri, cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Hitamo inyuguti ubona ikwiye ubwoko butatu cyangwa ibyiciro bitatu birimo ibyapa byo ku mihanda. Igisubizo hano ni D, ibisubizo byose ni ukuri. Ni ibyapa by'imirambararo, ibyapa bishingwa, ibyapa by'urumuri, ibisubizo byose nibyo. Niyo mpamvu uhitamo inyuguti D ibihagarariye byose. 10, ni ryari kunyuranaho mu muhanda bishobora gukorerwa iburyo bw'umuhanda? Ese wanyura ku muntu uciye iburyo birashoboka? A, ni igihe umuyobozi unyurwaho agenda gahoro cyane, ese ni B, nta na rimwe bikorerwa iburyo, cyangwa ni C, ni igihe umuyobozi ugiye kunyurwaho yamaze kugaragaza ko ashaka gukata ibumoso yajyanye ikinyabiziga cye iburyo bw'umuhanda, cyangwa ni D, nta gisubizo kirimo? Reba inyuguti wahitamo. Ni ryari kunyuranaho mu muhanda bishobora gukorerwa iburyo? Igisubizo hano agomba guhitamo ni inyuguti ya C, ni igihe umuyobozi ugiye ni igihe umuyobozi ugiye kunyuranaho yamaze kugaragaza ko ashaka kujya ibumoso yajyanye ikinyabiziga cye iburyo bw'umuhanda. 11, amatara akurikirana mu buryo bukurikira ku bimenyetso by'uburyo bw'amatara atatu. Mwibutse, iyo bavuze uburyo bw'amatara atatu, baba bashaka kuvuga ari amatara twita amatara feu rouge. Ni ibimenyetso by'amatara atatu. Ayo matara ni ayahe? Ni umutuku, ni icyatsi, ni umuhondo cyangwa se usa n'icunga rihishije. A, itara ry'umuhondo ryaka nyuma y'itara ry'icyatsi kibisi, cyangwa ni B, itara ritukura ryaka nyuma y'itara ry'umuhondo, ese ni C, itara ry'icyatsi kibisi ryaka nyuma y'itara ritukura? Reba nawe ushyire mu nyurabwenge, urebe aya matara uburyo agenda akurikirana: habanza irihe, hagakurikiraho irihe, hagakurikiraho irihe. Hano rero uraza gusanga igisubizo ni D, ibisubizo byose nibyo. Kubera ko ikibazo cya 11 kiragira kiti: amatara akurikirana ku buryo bukurikira ku bimenyetso by'uburyo bw'amatara atatu. Niba bakubwira ngo ibimenyetso by'uburyo bw'amatara atatu, uzamenye ko ari biriya twita feu rouge, ariya matara yaka. Ese akurikirana gute? A, itara ry'umuhondo ryaka nyuma y'itara ry'icyatsi kibisi, cyangwa ni B, itara ritukura ryaka nyuma y'itara ry'umuhondo, ese ni C, itara ry'icyatsi kibisi ryaka nyuma y'iry'umutuku, cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Andika ku gapapuro urebe neza, wibuke ukuntu amatara agenda akurikirana kuri feu rouge. Ese itara ry'umuhondo ryaka nyuma y'itara ry'icyatsi, cyangwa itara ritukura ryaka nyuma y'itara ry'umuhondo? Ese itara ry'icyatsi kibisi ryaka nyuma y'itara ritukura, cyangwa ibisubizo byose nibyo? Igisubizo cyari D, ibisubizo byose ni ukuri. Ni kuri amatara yo ku mihanda ari yaka cyangwa twita feu rouge agenda akurikirana. 12. Kunyuranaho byemewe mu muhanda igihe bikorewe gusa: A. Iburyo iyo unyura ku nyamaswa. B. Mu ruhande rw'iburyo gusa. C. Buri gihe ni ibumoso keretse umuyobozi ukuri imbere agaragaje ko ashaka gukatira ibumoso. Cyangwa ni D. Nta gisubizo kirimo. Ni ryari twakatira ibumoso, iburyo? Igisubizo ni C. Buri gihe ni ibumoso keretse umuyobozi ukuri imbere agaragaje ko ashaka gukatira ibumoso. 13. Kuvuza ihoni birabujijwe aha hakurikira: Ahantu hose biremewe kuvuza amahoni, ariko hari aho bibujijwe, nk'umuntu wasomye igazeti cyangwa umuntu wigiye kuri uru rubuga rwacu. Ese bibujijwe hehe? A. Hafi y'ibiro bya polisi. Cyangwa ni B. Ku musigiti, ku rutambiro no ku nsengero. Ese ni C. Ni hafi y'ibitaro. Cyangwa ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe urabona ari ikihe ahantu hatemerewe kuvugirizwa amahoni? Hano andika ku gapapuro. Igisubizo ni C. Ni hafi y'ibitaro. Hafi y'ibitaro ntabwo byemewe kuhavugiriza amahoni, kuko haba hari abarwayi ushobora gukanga. 14. Gutwara mu muhanda uzungazunga ni bibi: A. Ku kinyabiziga cy'imitende 4. B. Ku makamyo, ku mashini na za makuzungu. C. Ku matagisi na za otobisi zitwara abanyeshuri. D. Ni bibi igihe cyose. Ese wowe urabona ari ikihe gisubizo kuri 14? Gutwara mu muhanda uzungazunga ni bibi gusa ku kihe kinyabiziga? Igisubizo ni D. Ni bibi igihe cyose. Ni bibi igihe cyose. Igihe utwaye ntabwo ugomba kugenda uzungazunga, wateza ibyago abandi bagenzi. Twibuke ko iyo tuvuze umugenzi tuba tuvuze umushoferi. Musubire mu mavideo yabanje murebe ibisobanuro by'amagambo akomeye utamenya uramutse utazi, udashobora kujya gukora ikizamini cya provisoire ngo ube wabona cyangwa wagitsinda. 15. Icyemezo cy'isuzumwa ry'ikinyabiziga kimara igihe kingana, ese kingana gute? Gusuzuma ibinyabiziga cyangwa ibyo twita contrôle technique. Ese ni A. Ni ibyumweru 4. Cyangwa ni B. Ni amezi 6 ku binyabiziga bikora ubucuruzi. Ese ni C. Ni amezi 12 ku binyabiziga bidakora ubucuruzi. Cyangwa ni D. A na C ni ibisubizo by'ukuri. Bibutse ko nabashyiriye hamwe, nagiye ntoranya ibibazo bakunze kubaza cyane mu bizamini bya provisoire, hanyuma mbibashyirira hamwe. Nzaguma mbikora, ni byinshi cyane babaza, ariko kandi bigenda bigaruka. Uku muri kure iki kibazo kiba giteye, ntabwo akenshi bagihindura, ahubwo bashobora guhindura iyari A bakayigira B, iyari B bakayigira C, ariko ntabwo babihindura cyane. Rero niba wageze ahangaha, ugume ucunga ko wagize amanota 12, kuko gutsinda ni amanota 12. Ugize 20 ni byiza, ugize 13 ni byiza, ugize 15 ni byiza, ariko icy'ingenzi ni ukubona 12 yawe, hanyuma provisoire uwo munsi ukayicyura. Rero icyemezo cy'isuzumwa ry'ikinyabiziga kimara igihe kingana n'amezi ni A, B na C ni igisubizo cy'ukuri. Ni ukuvuga ngo ni amezi 6 ku binyabiziga bikora ubucuruzi hamwe n'amezi 12 ku binyabiziga bidakora ubucuruzi. 16. Iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, amakara, ikawa, ibishogoshogo bidahambiriye neza, ubugari bwabyo bushobora kugera kuri metero 2 na santimetero 75, ariko iyo mizigo ijyanwa mu karere katarenga kilometero 25 uvuye aho yapakiriwe, usibye mu nsisiro, ubugari bwayo bushobora kugera kuri ibipimo bikurikira. Ese iyo biriya bintu bipakiye bidahambiriye neza, bigomba kugera ku bipimo bikurikira ahatari mu nsisiro? Usibye mu nsisiro, ubugari bwabyo bushobora kugera ku bipimo bikurikira: A. Metero 3. Cyangwa ni B. Metero 3 na santimetero 50. Ese ni C. Ni metero 5. Cyangwa ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika ku gapapuro. Urabona ari ikihe niba warasomye neza? Igisubizo ni A. Ni metero 3 ntarengwa. Ikibazo cya 17 cyavugaga ngo: Ni iyihe mpamvu abayobozi b'ibinyabiziga bagomba kugabanya umuvuduko igihe hari ibihu? Ese wowe ubona ari iyihe mpamvu mwizi ngiye kukubwira yatuma umuyobozi w'ikinyabiziga agabanya umuvuduko igihe hari ibihu? A. Ese ni igihe moteri imara ngo izime? Cyangwa ni B. Ni igihe bahumishijwe n'amatara yo kubisikana. Ese ni C. Ni uko biba bitoroshye kubona ikiri imbere. Cyangwa ni D. Ni igihe feri idakora neza. Iki kibazo kiba giteguye gutya, ni wowe wo kureba ngo ndahitamo iki. Ushyize mu nyurabwenge urabona igisubizo ari iki. Hano igisubizo bagomba kwandika inyuguti ya C. Ni uko biba bitoroshye kubona ikiri imbere, niyo mpamvu umuyobozi aba agomba kugabanya umuvuduko. 18. Igihe umuyobozi w'inyamaswa afite inyamaswa idatuje agasaba ko ibinyabiziga bihagarara: A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kuvuza amahoni agakomeza. Cyangwa ni B. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba guhagarara. Ese ni C, umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko agakomeza? Cyangwa ni D, A na B ni ibisubizo by'ukuri? Reba neza urebe inyuguti wahitamo. Niyo umuntu, umuyobozi utwaye inyamaswa mu muhanda, abonye ko idatuje akabwira abayobozi ngo bahagarare, bakora iki? Ese umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kuvuza ihoni agakomeza? Cyangwa ni B, umuyobozi w'ikinyabiziga agomba guhagarara? Ese ni C, ari wowe utwaye ikinyabiziga wagomba kugabanya umuvuduko hanyuma ugakomeza? Cyangwa ni D, A na B ni ibisubizo by'ukuri? Hano igisubizo ni B. Nta kindi wakora uretse guhagarara. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba guhagarara. 19. Gutwara ikinyabiziga umuyobozi wacyo yasinze: A, birabujijwe ku binyabiziga byose? Cyangwa ni B, biremewe gusa ku binyabiziga by'abikorera? Ese ni C, biremewe nijoro? Cyangwa ni D, ibisubizo byose nibyo? Gutwara wasinze birabujijwe, nibyo. Gutwara ikinyabiziga umuyobozi wacyo yasinze: A, birabujijwe ku binyabiziga byose? Cyangwa se ni B, biremewe gusa ku binyabiziga by'abikorera? Ese ni C, biremewe nijoro? Cyangwa ni D, ibisubizo byose ni ukuri? Igisubizo cyari A, birabujijwe ku binyabiziga byose. Tugeze ku kibazo cya 20. Ureba amanota ufite, niba ugize 11 urebe ko wagikora ukagera 12, kuko mu bizamini ni uku nguku biba bimeze. 20. Icyapa cyerekana inzira y'amatungo giteye gute? Ujya ubibona ku muhanda. Ese icyapa cyerekana inzira y'amatungo giteye gute? A, ni uruziga mu buso bw'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ry'umukara? Cyangwa ni B, mpande eshatu mu buso bw'ibara ry'umweru n'ishusho y'inka mu ibara ry'umukara? Ese ni C, ni uruziga mu ibara ryera, ishusho y'inka mu ibara ry'ubururu? Cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ese urabona icyapa cyerekana inzira y'amatungo giteye gute? A, ese ni uruziga mu buso bw'ubururu, ishusho y'inka mu ibara ry'umukara? Cyangwa ni B, ni mpande eshatu mu buso bw'ibara ryera cyangwa ry'umweru n'ishusho y'inka mu ibara ry'umukara? Ese ni C, ni uruziga mu ibara ryera, ishusho y'inka mu ibara ry'ubururu? Cyangwa ni D, nta gisubizo kirimo? Andika, andika, ni icya nyuma. Twagiye. Igisubizo hano ugombaga gusubiza ni B, ni mpande eshatu mu buso bw'ibara ry'umweru n'ishusho y'inka mu ibara ry'umukara. Uzakunda kubona bavuga ngo ni mpande eshatu mu buso bw'ibara ryera cyangwa mu buso bw'ibara ry'umweru. Iri bara ryera cyangwa ibara ry'umweru byose barabikoresha. Inshuti yanjye rero, niba wari udukurikiye uyu munsi, ikizamini tuba twateguriye gishoreje ahangaha. Turaza kubashyiraho ikindi vuba. Icyo wakora ni subscribe kugira ngo igihe cyose dushyizeho video uhite uyibona mu ba mbere. Wakwandika no kuri WhatsApp igihe ukeneye kubona code yo gukoreraho provisoire, yaba online, yaba gukora ku mpapuro. Mbibutse, iyo ugiye gukora online, ikintu witwaza cyonyine ni indangamuntu yawe. Iyo utayifite ntushobora gukora, kandi nta kiyisimbura, ntabwo ari fotokopi. Hanyuma iyo ugiye gukorera uruhushya rw'agateganyo ku mpapuro ho, witwaza agafoto kagufi, passport, hanyuma ukajyana na fotokopi y'indangamuntu, ukajyana n'indangamuntu original. Nkwibutse yuko udafite indangamuntu original ntushobora gukora. Rero amahirwe masa kuri mwese. Ni Amisha Driving School, turabakunda cyane. Turabategereje kubona comment zanyu no kutubwira ibyo mwifuza ko tuzabakorera. Ciao ciao.